Yesu ashimwe, ndabasuhuje mu izina rya Yesu, amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye hose, mu mpande enye z'isi. Imana ibiteho kandi bagirire neza. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Data, mu izina rya Yesu turagushimye, tugushimiye kubana natwe ukatwitaho, icyubahiro ni icyawe. Tugushimiye ko duhaye umwanya mwiza wo kuba imbere yawe, tweze utuboneze rwose, dukure mu yose atugaragayeho, mu izina rya Yesu Kristo. Ukimara kutubabarira, uzubane natwe muri uwo mwanya wo kuririmba. Twemerere iyi ndirimbo ikubere umubavu uhumura neza, kandi uyu mwanya w'umugisha ntube imfabusa kuri twe. Icyo twanze ni ukora kwa Satani n'ingabo ze, dutumiye Mwuka Wera kugira ngo aganze ategeke mu ruhande rwacu. Urakoze kumvishe gusenga ubu n'iteka ryose. Amen. Tugiye gukomeza turirimba indirimbo ya 205 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Rwana intambara nziza, Kristo ni imbaraga zawe, fata ubugingo aguhaye, ngo buguheshe ibyishimo. Fata ubugingo aguhaye, ngo buguheshe ibyishimo. Usiganirwaho Yesu, yicaye agutegereje, niwe nzira kandi niwe bihembo byo kurushanwa, niwe nzira kandi niwe bihembo byo kurushanwa. Wabujijwe kwiganyira, wizere gusa ubuntu bwe, uzabona urukundo rwe, ko ari rwo rukubeshaho, uzabona urukundo rwe, ko ari rwo rukubeshaho. Ntutinye we gucogora, ntahinduka aragukunda. Yesu ni byose, Yesu ni byose umufite, ntacyo wabasha gukena. Yesu ni byose umufite, ntacyo wabasha gukena. Amen, amen. Umuririmbyi aratubwiye ngo urwane intambara nziza, ngo Kristo n'imbaraga zawe, ngo fata ubugingo aguhaye, ngo buguheshe ibyishimo. Oh haleluya, Imana ishimwe. Mwene data, ndagira nkubwire ngo rwana intambara nziza yo gukiranuka, rwana intambara nziza yo gukora ibyiza, rwana intambara nziza yo kubaha Imana, kuko nicyo Imana idushakaho. Kandi Kristo ni imbaraga zawe, Kristo aduha imbaraga, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Mwene data, Kristo ni imbaraga zawe, fata ubugingo aguhaye buguheshe ibyishimo. Imana itugirire neza. Muri Yesu Kristo niho tubonera ubugingo, niyo mpamvu tugomba kurwana intambara nziza kandi tukamukomeraho, akabana natwe muri byose. Imana itugirire neza. Ngo usiganirwe aho Yesu ari, yicaye agutegereje, niwe nzira kandi niwe bihembo byo kurushanwa. Oh haleluya, mwene data, usiganirwe aho Yesu ari. Yesu ategereje umuntu wese. Wowe utari wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, ndagira nkubwire ngo Yesu aricaye aragutegereje, yicaye aragutegereje ko umusanga. Niwe wo gutera intambwe ukamusanga, kuko aragutegereje, kandi niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzajya kwa data atamujyanye. Wowe nkurikiranye, ndagira nkubwire ngo Kristo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzajya kwa data atamujyanye. Niba ushaka kuzabona ubugingo buhoraho, akira Kristo, sanganira Kristo, imika Kristo mu mutima wawe kugira ngo uzagere mu ijuru amahoro. Imana itugirire neza. Kandi Kristo niwe bihembo byo kurushanwa, kuko ufite Kristo aba afite byose. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo umugire uwa mbere mu buzima bwawe, nanjye mugire uwa mbere mu buzima bwanjye. Ntabwo nzakorwa n'isoni, kandi nawe ntuzakorwa n'isoni. Ngo wabujijwe kwiganyira, ngo wizere ubuntu bwe, uzabona urukundo. Urukundo rwe ko ari rwo rukubeshaho. Imana itugirire neza. Mwene Data unkurikiranye wabujije kwiganyira, ijambo ry'Imana rivuga ngo ntukiganyire, ntimukiganyire mwibaza ngo tuzarya iki, ngo tuzambara iki, ngo tuzanywa iki, ngo ibyo byose Data azi yuko tubikeneye, kandi n'abapagani barabishaka nabo kandi barabibona. Ariko twebwe ijambo ry'Imana rivuga ngo nimubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose muzabyongererwa. Mwene Data rero, wikiganyira, wikiheba ngo ubuze ibyo wambara, wikiganyira ngo ubuze ibyo kurya, kuko Data azi ko ubikeneye. Banza ushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose uzabyongererwa, kuko wubaha Uwiteka ingororano ye ni ubukire, icyubahiro n'ubugingo. Uwicisha bugufi akubaha Uwiteka, ingororano ye ni ubukire, icyubahiro n'ubugingo. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo banza ushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose uzabyongererwa. Wikiganyira rero, kuko mu Mana harimo byose kandi Imana ni byose. Imana itugirire neza. Izera ubuntu bwe kandi uzabona urukundo rwe ko ari rwo rukubeshaho. Ni ukuri, nimureke twizere ubuntu bw'Imana kandi tuzirikane urukundo adutungisha, tuzirikane urukundo Imana idutungisha, tuzirikane urukundo Yesu adutungisha buri munsi. Ni urukundo rw'Imana rutubeshaho. Iyo ataba Imana, iyo ataba Uwiteka, ahanjye haba haribagiranye, ahawe haba haribagiranye, ariko urwo rukundo yadukunze rutubeshaho iminsi yose. Oh haleluya! Imana ishimwe, Imana ikomeze ibiteho kandi bagirire neza. Uzirikana ko urukundo rw'Imana nirwo rukubeshaho, urukundo n'imbabazi by'Imana nibyo bikubeshaho, nanjye nibyo bimbeshaho. Izera ubuntu bwe, kandi ubu buntu twagiriwe nimureke ntitubupfushe ubusa. Kandi ubu buntu twagiriwe ngo ntabwo ari kubw'imirimo, ngo ni impano y'Imana. Ntabwo ari kubw'imirimo, ntabwo ari ku bwawe, ntabwo ari ku bwanjye, kugira ngo hatazagira uwirarira, ahubwo ni impano Imana yaduhaye. Oh haleluya! Imana ishimwe, Imana ishimwe ko yaduhaye impano. Oh haleluya! Ngo ntutinye we gucogora, ntahinduka, aragukunda. Yesu ni byose, umufite ntacyo yabasha gukena. Imana ishimwe. Oh haleluya! Ntutinye mwene Data, wowe nkurikiranye, witinya, ntutinye, we gucogora, we gucibwa intege n'ibyo uri gucamo, wicibwa intege n'ibyo wanyuzemo, wicibwa intege n'amateka yawe. Izera Imana, iringira Imana, kuko nta wiringiye Imana uzakorwa n'isoni. Ngo ntahinduka, aragukunda. Mwene Data, yankubwire ngo Imana yacu ntihinduka. Uko yari iri kera na n'ubu niko ikiri, uko yakoraga kera na n'ubu niko igikora. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo ukomeze uyiringire, ukomeze uyizere, kuko iragukunda. Yesu aragukunda, Yesu agukunda urukundo rwinshi. Yesu yemeye kuza, arababazwa, arakubitwa, arashinyagurirwa kubera wowe, kubera njye, kugira ngo aducungure, kugira ngo tubone ubugingo buhoraho. Witinya rero, wicogora, wicika intege, ahubwo ambara imbaraga ukomeze, kuko Yesu aragukunda, nanjye arankunda. Wicika intege kuko ufite umuntu ukwitayeho. Yesu Kirisito ni inshuti yacu ya bugufi kandi ibana natwe mu bihe byose, haba ari mu bibazo, haba ari mu bisubizo, haba ari mu bigeragezo, mu burwayi, mu ntambara. Yesu Kirisito ni inshuti yacu ya bugufi, ni inshuti nziza itajya idusiga, ibana natwe. Humura rero, witinye ibyo ngibyo byari biguteye ubwoba, wicibwa intege n'ibyo wari uri kunyuramo, kuko Yesu aragukunda kandi ari kumwe nawe kandi akwitayeho. Mwene Data, Yesu akwitayeho kandi ntabwo azagusiga, ntabwo azagusiga. Ngo Yesu ni byose, umufite ntacyo wabasha gukena. Imana itugirire neza. Mwene Data, ntigira nkubwire ngo iyo ufite byose, iyo ufite Yesu ufite byose, ni ukuri ntacyo wabasha gukena. Umuririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo Yesu ni byose umufite, ngo umufite wese ntajya aganya, ngo izina twamuhaye ni ryiza, Yesu niwe karuhura. Witinya rero, we gucogora, kuko Yesu ni byose umufite, umufite wese ntajya aganya, ntabwo ntacyo uzaganya. Kandi umenye ko Yesu ari we karuhura. Ibyo waba uri kunyuramo byose, intambara waba uri kurwana, ibibazo byose waba ufite, humura, Yesu niwe karuhura. Kandi umufite ntacyo ajya aganya, umufite ntacyo akena, kuko iyo umufite byose. Imana itugirire neza. Bene data rero, nimureke dukomeze kwiringira Imana, dukunde Imana, tuyegere kurushaho, tuyishake kurushaho, kuko ntabwo izadutererana. Iracyakora, kandi Yesu nawe aracyakora, Yesu aracyariho. Muririmbyi yararirimbye aravuga ngo: "Aracyariho, Yesu aracyariho, urupfu ntirwamuheranye, aracyariho, biganza bigaba amahoro, aracyariho." Hareruya! Bene data, Yesu aracyariho, urupfu ntabwo rwamuheranye, Yesu aracyariho, Yesu aracyakora, Yesu aracyatabara, Yesu aracyakiza indwara, Yesu aracyahindura ubuzima, Yesu aracyahindura amateka. Icyo usabwa ni ukumwizera. Mwizere, umufate nk'umunyembaraga, umwizere wenyine, umwishingikirizeho wenyine, ntugire ikindi kintu wishingikirizaho, kuko byose arabishoboye kandi azabigenza neza. Ni inshuti yacu ya bugufi, ni umujyanama wacu. Iyo umwemereye akaza mu buzima bwawe, ibintu birahinduka, kuko iyo aje, aho ageze ntajya abisiga uko abisanze. Mwizere rero, kuko umufite ntacyo wabasha gukena. Imana itugirire neza. Ndabwira umuntu rero utari wakira Yesu Kirisito nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, mwakire, akubere umujyanama, akubere inshuti, agendane nawe, agufate ukuboko. Ntabwo uzicuza kumukurikira, ntabwo uzicuza kugendana nawe, kuko ni amahitamo meza. Yesu Kirisito niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzajya kwa Data atamujyanye. Mwakire rero, mugendane, kugira ngo uzagere mu ijuru amahoro. Ndakwinginga, mufate ukuboko, ntumurekure, azabana nawe muri byose. Imana itugirire neza, Imana ikomeze ibiteho. Ariko mwene data, nagira ngo nkubwire ngo iyo ufite Yesu uba ufite byose. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo mureke tumwimike mu mitima yacu, tumugire uwa mbere, kuko ufite Yesu mu mutima ntajya mu bibi, ntakora ibidashimisha Imana, ahubwo agendera mu nzira nziza, agendera mu rumuri, kuko Yesu nawe ni urumuri. Nimureke rero tumugire uwa mbere kandi tumwikomezeho, ntabwo tuzakorwa n'isoni. Reka dushime Imana ubw'ubutumwa bwo mu ndirimbo. Data, mu izina rya Yesu, turagushimye kubw'ubutumwa bwo mu ndirimbo. Umuririmbyi aratubwiye ngo urwane intambara nziza, ngo Kirisito n'imbaraga zawe, ngo ufate ubugingo aguhaye ngo buguheshe ibyishimo. Data mwiza, turakwinginze kugira ngo uduhe kurwana intambara nziza yo gukiranuka, uduhe gukora ibyo ushaka, uduhe kwirinda ikibi n'igisa nacyo, kuko turabizi ko hari ingororano. Abankurikiranye, bahe gukiranuka, ubahe gukora ibyiza, ubahe kwera imbuto zikwiriye abihanye, ubarinde ikibi n'igisa nacyo, ubarinde icyatuma bajya kure yawe. Imbaraga z'Imana zikomeze zibazengurukire mu izina rya Yesu Kirisito. Amaraso ya Kirisito abatwikire, ukomeze ubiteho cyane, ariko ikiruta byose ukomeze ubarindire ubugingo. Abarwayi bakize, abari bihebye biteho, abari bacogoye basubizemo ibyiringiro, kandi buri wese uko agukeneye umwiyereke. Dusengeye umurimo wawe, gabanya abarimbuka, wongere abakizwa, wongere usuke ububyutse mu itorero, abadahinduka ubahindure, abatarakumenya babe kukumenya, kandi bari bacitse intege bongerera imbaraga. Data mwiza rero, navuga byinshi, nakubwira byinshi, ariko reka tukwereke ababyeyi bategereje urubyaro, biteho nk'uko Hana yasenganye umubabaro, arira ahiga n'imihigo, ukumva gusenga ukamuha icyo yasabye. Ndakwinginze kugira ngo ababyeyi bategereje urubyaro nabo biyereke, ubahe guheka. Mana, ndakwinginze, uravuga bikaba, wategeka bigakomera. Tegeka ku buzima bwabo, ubaremere igitangaza. Imfubyi n'abapfakazi turabasengeye, biteho, bagirire neza kandi ubiyereke, buri wese uko agukeneye akubone. Mana, navuga byinshi, ariko reka nuzuye ntutuze. Mwuka Wera azerekeza ubutumwa bwo mu ndirimbo, bukora icyo wagambiriye. Urakoze kumvishe gusenga, icyubahiro ni icyawe mu iteka ryose, amen. Mwakoze cyane. Imana y'amahoro ikomeze ibampere umugisha kandi ikomeze ibiteho. Buri wese uko ayikeneye ayibone, kandi yongere ibagaruke bundi bushya. Ariko ikiruta byose, ikomeze ibarindire ubugingo, kuko aribwo buruta byose. Naho ubutaha, bye.